Ibi byo nagatangaza. Waba warigeze kumva aho umutindi nyakujya ashobora kuba umukire ikazi abitewe n'ubwiza? Waba warigeze wumva se aho umuhungu umuherwe cyangwa se umuhungu w'umwami mu gihugu ashobora kuba yashaka umutindikazi nyakujya? Waba se warigeze kumva byibura aho umuntu ashobora gukunda umuntu nta kintu na kimwe amuciye, akaba yamubona mu bandi ntacyo afite habe na gitoya akaba yamukunda? Ibi byo ntibisanzwe. Aha ushaka wavuga yuko urukundo ari agatangaza, ukaruha amazina, ukaruhimba yandi, ukaruha inyito, ukashaka izindi, byarimba ukajya no mu bitabo by'amateka ukareba uko abahanga bagiye babivugaho. Ntabwo bisanzwe kubona urukundo rushobora gufata intera yo kuba rushobora kuba rwakwishakira ubwarwo inzira, ugasanga aho rutashobokaga ko rwaca rushobora kuhaca kandi hakaboneka inzira nyabagendwa. Ni inkuru itangaje, ni inkuru ushobora kumva ukumva ko itabaho ariko yabayeho. Ni inkuru mpamo, ntabwo ari inkuru mpimbano. Inkuru y'umwana w'umukobwa warerewe kwa nyirasenge. Ni inkuru itangaje, aho nyirasenge yari afite abakobwa babiri, bose ni abakobwa kuburanga batari beza habe na gato. Kubera yuko akenshi umuntu avuga uburanga ushobora guhita ubyumva, twese ntabwo Imana yatumye ku masura asa. Hari abo yagize inzobe, abandi barirabura, abandi bagira abera, ndetse n'amasura atandukanye. Bamwe bagize abagufi, abandi bagira barebare, ariko twese imbere y'Imana turi beza. Ariko imbere y'abantu bagenda badutandukanya bitewe, ushobora guca ku muntu akavuga ati uriya mukobwa ni mwiza cyane, yakubonye indoro, yakubonye intambuko n'ibindi, yabonye inseko n'ibindi. Undi akavuga ati uriya mukobwa ntabwo ari mwiza kuko atakunze ibi uko uteye. Ashobora no kuvuga ati uriya musore ni mwiza, ni muremure, arabyibushye n'ibindi. Rero abakobwa nabo ku masura cyangwa se ku buranga ntago bari beza. Dore yuko ngo abo bakobwa n'abakobwa bambaraga imyenda ihenze kandi bakambara imyenda bagerageje imyenda myiza, ariko rimwe na rimwe ntibaberwe. Uyu mwana w'umukobwa ni umukobwa wabaga mu rugo, ariko ugasanga akazi kose ariwe ugakora. Dore yuko wasangaga ariwe uteka, ariwe ujya gutashya ku batabyumva ni ugusenya. Ugasanga niwe ukora akazi kose amanywa nijoro, dore yuko ngo aheraga mu gitondo mu buturuturu cyangwa se mu gitondo cya karekare akora akugeza mu masaha ya nijoro, bityo akaryama akagwa agacuho agasinzira cyane kubera akazi yabaga yiriwe akora. Ni umukobwa utarajyaga abonana n'abantu, dore yuko no mu gihe iwabo habaga hajeyo abashyitsi b'igitsina gabo, wasanga nyirasenge ahita amushyira kure cyane ngo kugira ngo abo basore cyangwa se abo bagabo bataza kuza kumukunda, ngo gusa yari mwiza bitangaje. Rimwe haje kuza umukecuru, araza aramubona amusanga aho ngo mu rugo, arangije aramubwira ati se bite mwana wanjye? Ngo yasanze umwana yicaye ku rubaraza ndetse yihanze itama, aramubwira ati se bite mwana wanjye? Undi ati ndaho kandi meze neza. Ati se ko mbona wihanze itama, kandi mu muco nyarwanda kwihanga itama atari byiza, byakugendekeye gute? Ngo aramubwira ati mukecuru nta kibazo habe na gitoya, rwose meze neza. Umukecuru nk'umuntu mukuru aramureba, arangije aramubwira ati nubwo rwose wanze kumbwira ariko ndabona bisa nkaho ufite ikibazo. Umukecuru yari umukecuru utuye hafi y'urugo rwabo ariko hatari hafi cyane, ariko ibintu byose byaberaga muri urwo rugo yabaga bizi, dore yuko n'abakobwa b'uwo nyirasenge yari abazi bose, ndetse azi neza n'urwo rugo uko ruteye. Arangije umukecuru arigendera, nta kindi kintu yamubwiye gusa yambwiye ati ndi mukuru mwana wanjye, nubwo nta kintu uvuga ariko uko bisa kose ibyo utekereza ndabizi.
hashize iminsi mikeya hari umusore ariko yaramaje gukura cyane, yari umusore w'umutegetsi waho ngaho, ibangwa ari umuntu w'umusore w'umuyobozi ukomeye cyane muri ako gace kabo, ndetse yaramaze igihe kirekire ariko atarashaka umugore, yarafite imyaka myinshi akuze. Bityo rero uwo muyobozi yaje gukoresha ibirori ariko ategeka yuko haza gutoranywa umukobwa mwiza muri ako gace, ndetse umukobwa mwiza uza gutsinda akaba ari we uzashakana n'uwo muhungu we. Uwo muhungu we yari akuze cyane rwose ku buryo yarageze mu gihe cyo gushaka ndetse nacyo cyararenze. Nuko ivangu abakobwa bose baho ngaho mu gace babakoraho, barabategura, babashakira imyenda myiza yo kwambara, bararimba, ndetse uwo nyirasenge nawe afata abakobwa be babiri abadodeshereza amakanzu meza cyane, ndetse arangije abashakira rwose ibirungo, ubwo ngubwo nyine ni amavuta, barisiga imibavu, barangije umunsi wo kujya mu birori uragera. Ariko nkwibutse yuko uwo mwana w'umukobwa we ntago yari mu bantu bagombaga kujya mu birori, dore yuko iwabo hari hari akazi kenshi yagombaga gukora, ndetse kandi atagombaga no kuba umwe mu bantu bashobora kuba bagaragara aho ngaho muri ibyo birori. Bityo umunsi wo kujya mu birori waje kugera, maze ugeze babakobwa baragenda, ndetse n'abandi bakobwa bose bari batumiwe nabo bajyayo. Wa mwana w'umukobwa yasigaye mu rugo ndetse akomeza gukora akazi nk'uko bisanzwe. Wa mukecuru amakuru yose kubera yuko yari ayazi ndetse amaze iminsi abikurikirana ariko nta kintu avuga, yaje gusa nk'aho yicisha kuri urwo rugo, arangije asanga umwana w'umukobwa ari mu kazi ko mu rugo, arangije aramuhamagara ati mbite ngwino tuvugane gato. Umwana w'umukobwa aragenda, amaje kugera imbere y'umukecuru, umukecuru aramubwira ati none ahangaha ndavuze ngo karaba, karaba wisige amavuta usanzwe wisiga, noneho nurangiza nawe ujye mu birori hariya, ndabizi neza yuko ni weho uza kubona umugisha, umugisha wawe wereka uwiyambura, ibirori ugomba kubijyamo byanga bikunda. Umwana w'umukobwa ati rwose nyogokuru singa usuzuguye, ariko ngira ikanzu imwe ni nambaye kandi nayo yacikaguritse, ariko ikindi kandi ntago masenge ashobora kumbonayo yankubita ndetse bahano bananyirukana, kubera yuko yambujije kuba nagira ahantu njya, sinjya mva hano mu rugo rwose, ntago najyayo hato n'amahirwe nari mfite yo kuba muri uru rugo ntayitesha. Umukecuru yamubwiye ati amahirwe yawe ni ahangahari, ndetse amahirwe yawe wire kuyitesha uyu mugoroba, uyu mugoroba niyo mahirwe yawe yonyine uri buze kuza kububonye, gerageza uyakoreshe kandi uyabyaze umusaruro. Umwana w'umukobwa yitsa imitima abitekerezaho, arangije aravuga ati nta kundi, ntago mu gihe ubimbwiye uri mukuru reka njyeyo, ariko aravuga ati ariko se ningenda nanone naza bakanyirukana. Umukecuru ati genda, amahirwe yawe ni uyu munsi. Umwana ikintu yashyize mu mutwe gusa ni ijambo amahirwe. Umwana w'umukobwa yaragiye, agezeyo asanga ibirori byatangiye, ndetse arinjira na ya kanzu ye yari afite imwe icikaguritse yoze bisanzwe, yisize amavuta rwose y'igikotoro, aragenda akinjira, abantu bose niwe bahise bagira gute bahanga amaso, bityo baramwitegereza. Bamaze kumwitegereza abantu bose bararangara, yari umukobwa mwiza ufite amaso meza, useka neza, ugenda neza, ariko ari umukobwa w'umukene ufite ikanzu imwe ndetse icikaguritse isa nabi. Bityo ibirori byari byatangiye, hari imyerekano y'abakobwa, noneho ubwo abantu bose barangara, ariwe barangarira, wa musore yari yicaye imbere, wa musore w'umuyobozi arangije aba amukubisa amaso, aramwitegereza cyane, amutumberera amaso, arangije umwana w'umukobwa agira ubwoba ahita asohoka ariruka. Asohotse yirukanka, abantu benshi batungurwa no kubona wa musore
wa musore w'umuyobozi, wa musore w'igikomerezwa abarasohotse amwiruka inyuma. Abantu benshi batera induru, abantu benshi bavuza induru baratangara, aramwiruka inyuma, aramwiruka nkana paka. Byari maje kugera mu masaha ya nimugoroba ndetse butangiye kwira. Aramwiruka nkana paka, baragenda baragenda, arakomeza kumwirukankana, akomeza kugenda amwiruka inyuma. Birumvikana ko ibirori byahise bihagarara. Ubwo nyine abantu benshi baravuga bati se habaye iki? Nyamusore aragenda, amaje kugenda byarangiye amushyikiriye aramufata. Umwana n'igihunga cyinshi arangije aba asa nkaho amugwa mu maboko. Umusore yaramuzanye, amuzana ku bitugu, ndetse bagiye kubona ababona umusore yinjiye amufite ku bitugu bye. Abantu bose barahaguruka baratangara, ariko bagikubita amaso uwo mwana w'umukobwa isura, babona uburanga, bose baratangara. Arangije umusore aragenda amushyira imbere ya se, arangije aramwiyegamiza aravuga ati ndasaba ijambo dawe. Ise aravuga ati ababyinaga bose abiyerekanaga mu yemuretse mbanze numve ijambo ry'umuhungu wanjye. Umuhungu arangije aravuga ati uyu nguyu niwe, n'uyu nguyu niwe, nta wundi niwe nahisemo, n'uyu nguyu nari ntegereje imyaka myinshi cyane y'ubusore bwanjye dawe. Uyu nguyu niwe, ingaho ibirori nibihagarare nibirangire, n'uyu nguyu nifuza ko twashyingiranwa. Abantu bose baratangara, nyirasenge yarahaye nabo bakobwa be, umujinyira azamuka, ariko ntacyo bari kuvuga kwako. Uwo nguwo, uwo musore yari umusore w'umuyobozi, yari umusore w'umutegetsi, umuntu ukomeye cyane aho ngaho bari batuye. Ndetse bityo ibirori birarangira, umwana w'umukobwa birangira ariwe umwana w'umukire, umwana w'umuherwe, umwana w'umukire cyane, umwana w'umuyobozi, aba ariwe ahitamo, bityo amahirwe ye aba abaye ayo ngayo. Umukecuru ijambo yamubwiye yarigendeyeho araryubaha, bityo umwana w'umukobwa ku ikanzu ye imwe yagiraga yacikaguritse ku kazi yakoraga amanywa nijoro ataruhuka, bityo biza kurangira abaye umwe mu bantu bavuga rikijyana, abaye umwe mu bantu basubijwe mu buzima bw'iteka ryose. Ngaye nguko inkuru yacu nahangaha irangiriye, ariko ntekereza ko weho wayikurikiye hari somo wakuyemo, hari icyo wenda yakwigishije. Ushobora kujya hasi muri comment ukatwandikira, ukatubwira icyo iyi nkuru wayigiyemo, ukatubwira icyo iyi nkuru yakwigishije. Wowe utarakora subscribe, yikore kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ciao ciao, turabakunda.